Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandi mwe arabaza isengesho ry'usenganye umwenda wamamaza inzoga. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Umuyisilamu iyo agiye kwambara agomba gutoranya ibyo yambara. Niyo hariho inyandiko n'amagambo agomba kumenya ayariyo akamenya umwanya wayo, kuko hari ashobora kuba atuka Imana cyangwa se ashishikariza icyaha cyangwa yamamaza inzoga n'ibindi nk'ibyo ngibyo, bityo kwambara uwo mwambaro bikaba ari haram, kizira ko umuntu yakambara uwo mwambaro. Hanyuma by'umwihariko niyo inyandiko ziri ahagana inyuma kuri wa mugabo usengera mu ruhame cyangwa se wa mwenda yambaye inyuma akaza kurangaza abari mu isengesho, uyu nguyu aba afite icyaha cye n'icyaha cy'aba bandi bo yarangaje mu isengesho ryabo. Bityo iyo umwambaro uriho kwamamaza ibyaha n'ibindi bikorwa biteme mu idini ya Islam, kirazira ko umuntu awambara mu buzima busanzwe. Mu isengesho birushaho kuzira kandi bikarushaho no kuba icyaha, ariko isengesho rye ntago ryangizwa nuko yambaye uwo mwenda. Keretse wenda uramutse ari umwenda umwambika ubusa, icyo gihe ahangaha isengesho rye ntago ryakemerwa kuko kwambara ubusa. Naho riramutse ari umwenda wamamaza ikibi awambaye abizi cyangwa se atabizi, uyu nguyu abona ikosa n'icyaha cy'icyo gikorwa yakoze, ariko isengesho rye rikaguma rihari. Wallahu a'lam.